Nsobanurira neza. Cyipangaritsa ryabo ntabwo kigira ubwenge. Jesus is Lord. Papa, hari ikibazo nshaka kukubaza kandi unsubize neza, ukinsubize neza nk'uko nyikubajije. Ni ikihe kibazo ushaka kumbaza warwana we, ko numva uri mu nkanga? Kwanza manza wicare, w'impagarara hejuru. Icara. Umbwire, wicare. Ndicara ariko uransubiza. Papa, kunzi ko hano nta ruhinja tugira, nkaba nzi ko twese turi abantu bakuru dushobora kubyuka nijoro tukijyana kuri tuwarete, cyangwa se ra niba ugira n'ubwoba, ntabwo ushobora kubyutsa mama nimugoroba, akaguherekeza ukajya kuri tuwarete? Ushatse kuvuga iki sha? Arewe, ubwo uragira ngo uvuge yuko rero utajya unyara ku buriri? Ndumiwe! Cyanara. Sha. Ngiye nyara ku buriri koko sha? Ah, ahubwo se kuriya ni ukunyara ko ari ukuganga, ko wagira ngo ufite ruhurura? Ibyo bintu uvuga ni ndabikubwira. Ndumiwe! Iki ntituvuge ko utajya unyara ku buriri nijoro se? Njyewe? Wowe. Ndumiwe! Wana. Hehe. Nta rutugu rukura ngo rutumve ijosi sha, ndagukubita kandi nta soni, nshobora kugufata nkakugira capati cyangwa amandazi. Mbere yuko ugira capati cyangwa se amandazi, wabanza ukifata ubwawe ukareka kunyara ku buriri. Uranyara, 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 uranyara. Muri cya gishanga cy'amafaranga atwaye. Aha mama, ni nabyo usanga turi kuvuga. Wagiye ufata inkoni ugakubita papa akareka kunyara ku buriri koko, Ariko mama, reka nkubaze, uzashimishwa no kujya mu bandi bagore ubushyira ijipe bwawe bunuka inkari za papa? Shaka kantu ushyizemo nawe si keza. Wahora n'iki mwana wanjye, ko umugabo yananiye, yanze kureka kunyara ku buriri? Umva yewe, ngo nawe uravuze, uyobe ko unyara uruhande rumwe nanjye nkanyara urundi. Arewe, ari njye nawe ninde unyara nyinshi? Umva mbese, ko nafashe ibase nkayishyira munsi y'uruhande rwawe, sinabyutse ngasanga yuzuye? Arewe, ngiye kuhacuka ikinogo cya metero 5 mu rwawe, sinajye kureba ngasanga cyaruzuye. Ye bwaba we, kuko nta mu kibuno, nta mu kwaha, hose haranuka mama, kuko nawe. Mwana wanjye, niba nanjye papa yakanyara ku manywa na nijoro, n'ubu ugiye kureba wasanga yibinze pampegisi. Nabonye gato papa byibushye nk'umutumba wa fi, kumbe ni pampegisi aba yiyambitse. Umva, mureke mbabwire, papa na mama, mushake undi mwana mubyara, kuko njye sinyira uwanyu. Wacha maneno wewe. N'ubundi ntiduteze kubireka.